ndavuga nti uburozi nakoresheje namwe mubukoresheje bwabafasha, ubwo burozi rero ni ubuhe? Naravuze nti wafata ikiyiko kimwe cyo kwihangana ukakivanga n'ikiyiko cyo guca bugufi ukabishyira mu isafuriya y'umunezero, ukabiteka kumva buriya amasengesho, ukabiyunguruza akayunguruzo ko kwizera, ukabisuka mu gikombe cy'urukundo. Uwo wagiha wese icyo gikombe cyamugwa neza. Bakunzi bacu, reka tubashimire kandi dushimire Mary wemeye kugaruka kugira ngo aduhe ubuhamya bw'igice cya kabiri nk'uko ubushize twari twabuganiriyeho. Mary, tuguhaye ikaze kandi turakwishimiye. Murakoze cyane. Hanyuma rero ntabwo dutinda, ubushize bakunzi bacu yatuganirije ubuzima yahuye nabwo, kandi tubibutsa ko intego y'ubu buhamya nta yindi ari ukugira ngo birashoboka ko nawe ushobora kuba uri mu bihe bitoroshye cyangwa warabiciyemo bitoroshye, ukaba wakwiheba, nyamara hari ihumure ku buzima bwawe. Ubu buhamya bushobora kuguhembura. Niyo mpamvu Mary aba ari hano, nta yindi nta kindi, no kugira ngo afashe abantu gukomera no guhembuka muri iyi minsi itoroshye. Yego Mary, rero reka tugushimire ubushize watubwiye ubuzima wanyuzemo, ubwo kuba waragize ubumuga ufite imyaka itatu, utubwire uburyo ababyeyi batandukanye nabwo ukiri mutoya, urumva n'ubuzima butari bworoshye, nyuma uza guhura n'umuntu arakubeshya ngo aragukunda, nyuma aragusiga, ashaka agutera, asiga guteye inda kandi ashaka n'undi mugore. No kugore aho nibwo yaje kumpamagara ambaza ahantu ndi, namuganye ndi ku kazi, arambwira ati korera, namuganye nkorera i Remera, ati se urataha ryari? Namubwira amasaha n'igihe yigenera kuko ntawe nkorera. Ambwira ati rero nagushakaga. Aza mu rugo azana mukuru we, nuko atangira asubira mu buzima nyine twabanye, avuga ati urabona uko byagenze kose nubwo tutabanye, ariko nzi ko nta kibi twigeze dukorana, ntabwo twahemukiranye, nubwo byagenze kuriya nanjye ntabwo nzi ikintu cyabiteye, urabizi ko ntakwangaga. Ati kandi nanone ari igihe wenda yari gahunda y'Imana uyuko atari igihe nawe tugomba kubana, atari ko none narinze gusaba imbabazi ngo ibyahise tubyihorere tutangire ubuzima bushyashya, tuba abavandimwe, tufatanye kurera umwana, umwana amenye ababyeyi bombi, nanjye ngire responsibility ku mwana. Ntangije ndavuga ni nta kibazo, kuko ntago kuzimwima ntacyo byari kuba byunguye, kandi nari kuba mpemukiye n'umwana, kandi umwana ntago ababyeyi baba victim ku mwana, umwana afite uburenganzira ku babyeyi be bombi. Nuko imbabazi ndazimuha turiyunga nyine, noneho ubwo ngubwo akomeza nyine turakomeza, noneho tuba abavandimwe bisanzwe, atari byo kuvuga umugabo n'umugore, kuko redewe yarafite umugore we, ariko nyine umwana yaraduhuzaga, ubwo umwana yagira ikibazo nkamubwira yagishobora akagikemura, ndumva ari uko bimeze kugeza n'ubu ngubu. Ubwo ngubwo nyuma yaho ngaho sasa muri uko gukorera i Remera, nibwo naje guhura n'undi nawe yifuza ko twabana, ariko mubage ntibindimo kubera ibikomere nari nahuye nabyo bwa mbere, nuko nkamuhakanira, ariko nawe ntiyabyumva arakomeza insistinga. Ubwo ngubwo ikintu navuga wenda cyaje gutuma bicamo kikaduhuza, ubwo nyuma yaho ngaho mbere ndibaza muri pati ya mbere nari nababwiye ko nagenderaga ku mbago, none ubu nkaba ndi mu kagare. Ubu ngubwo naje kuva ku kazi i Remera, ngeze sonatibe nkora akisida, moto nyine nari ndiho iragwa,
ndavunika. Ubwo maze kuvunika nagiye kwa muganga. Ngiye kwa muganga ubwo byose ni murumuna wanjye nyine narushyaga nkuko nabivuze ko yagufashije muri kimwe cyose cyane ngiye cyose ubwo aho tuviriye yo kwa muganga bari bamaze kunshiraho sima ubwo urumva sinari ngishoboye guhagurikira none no kuri zambago byabaye ngombwa ko mba mu cyumba ubutavamo ntagera no muri salo wamaze kwa muganga igihe kingana iki cyangwa se mu cyumba ntabwo natinze yo kuko bahise bashyiriyeho sima ya indi ya mbere ishaka guhuza igufa mba ngarutse mu rugo nyuma yaho nsubirayo bashyiraho ya indi y'ukuguru kose nayo maranye rero amezi atandatu wamaze amezi atandatu ufite iyo sima wari ufite ubumuga ukoze impanuka ubundi wagenderaga ku mbago none kugenda ku mbago byaranze nukuvuga ngo ubu ntabwo ushobora guhaguruka ntabwo bishoboka ihangane n'ukuri no kukomeza ubwo rero wa maze bamaze kunshira hose murumva ko ntabashaga no kuva mu cyumba nahoraga mu nzu igihe cyose wa musore nibwo yaje kunsura asanga simba no mu cyumba biramubabaza yari afite akazi ke yakoraga mu mutara icyo gihe ageze mu mutara asaba uruhusa ku bosi wiwe ahita agenda agura akagare uza akagare ni ukuvuga ngo aka kagare ugendamo niwe wakakuguriye cyangwa nakandi nakandi ariko nakanguriye karahari ukoresha amagare abiri ko nyuma yaho nyine ku ubuyobozi bwagiye buduha tugare ariko iki ni ukuvuga NCPD ariko ubundi icyo gihe nta kagare nari mfite nari ntanakagenderamo nari nuko ngo aje kunsura ngiye kubona nyine mbona nzaniye akagare arangije arambwira ati rero ntabwo ari byiza urwara igifu ihangane ambwira ati ntabwo ari byiza kuzajya uhora mu cyumba bishobora kukuviramo n'ikibazo cyo guhuma n'amaso ati ubwo nari nkuzaniye akagare tuzaba tugusunika noneho ugere no muri salo cyangwa n'abaje kugusura bagusange nyine muri salo ngo kuva icyo gihe nibwo yahise guma nyine aho ngaho nawe arandwaza birangira nyine tubanye gutyo hanyuma se wowe uyu munsi wamaze amezi atandatu uryamye iyo nshuti yawe ifata umwanzuro wo kuza kukurwaza abo mu muryango wawe kukurwaza byari byanze okay ntabwo byari byanze ariko urebye nta mwanya bari bafite nk'uwo murumuna wanjye afite urugo nawe afite n'abana akuntu rero ari gusiga urugo rwe ngo aze kundwaza yandwazaga mu bundi buryo bushoboka nta kintu na kimwe nari mbuze byose yarabikoraga icyo gihe umwana yari afite imyaka ingahe uriya wa mbere mukuru wa mbere kubera ko ibyo byabaye muri 2015 urumva yari afite imyaka icumi hanyuma umaze kugukira neza ukora iki ubu ngubu reka twihute dusimbuke urimo urakora iki muri iyi minsi ubu nkora nanone bya mobile money kuko urabona nta kindi kintu nakora ntabonye wenda nk'akazi ko muri biro kansaba urabona ko akazi kose nakora ari akansaba gukora nicaye ubwo rero n'ubundi nakomeje bya mobile money ndi gukora ubu ngubu hanyuma iyo ubirebye wavuze ko umugabo nta kazi nawe urakora mu bya mobile money urimo urabikora gute muri iki gihe cya COVID-19 ntabwo binyoroheye kubera ko urabona ko mobile money ibisaba movement y'abantu nibwo umuntu ashobora kugira icyo abona ku kwezi kubera ko kuriya kubikuza no kubitsa nibwo ubona komisiyo kandi icyongeyeho nyine urabizi ko nta nzu tugira muri Kigali turakodesha amadeni y'inzu ariyongera nyine kubera kudakora amadeni y'inzu ariyongera urimo nk'amadeni angana iki ndibaza ko ni nk'ukwezi kumwe ndibaza ko amaze kuba amezi nk'atanu ngira ngo umaze amezi atanu utabasha kwishyura inzu ubona icyabiteye ni uko akazi katagenda neza ni uko katagenda neza kandi n'umugabo nawe akaba nta kazi afite urabona ibintu byuye ubu ntabwo biri kugenda n'icyo ari byo akora yakundaga gukora
None ubwo wishyura amafaranga angahe ku kwezi? Uvuze kuri mamezi atandatu wishyura amafaranga angana iki ku kwezi? Twishyura 60. Ibihumbi 60 uko byinshureshe 6 ni ibihumbi byinshi. Ni 5. Na mezi 5 murimo. Ni ibihumbi 300. Nyirinzu se abibabwiraho ikinyira amazu. Nyirinzu nawe nyine ni umubyeyi, navuga ngo yenda n'impano iba yamukoresheje hari kugerageraho akavuga ati Mary wewe yongeze imbere yawe mbura icyo nkubwira, kubera ko icya mbere iriya nzu iri hafi y'akazi kawe urisanzuye, ikindi cya kabiri hano dutuye kugira ngo uzabone inzu korohera ntabwo biba byoroshye. Atubwo rero bituma nanjye binaniza kuba navuga ngo ni nkwirukana ugende, atari ko se amaherezo nayahe bizagenda gute. Ngo nkamubwira rero muzehe ntihangane, urabizi ko ngikora neza narakwishyuraga neza, ariko byatewe n'ibihe twagezemo bituma amafaranga atakiboneka neza, ariko buri Imana ifite inzira izacisha amafaranga akaboneka umuntu akakwishyura. Kwaba mu ntara rero nyine akihangana. Imana ihumuhe umugisha uwo mubyeyi kwihangana no kuri. Ku ishuri twiga twagiraga formula dukoreramo imibare, twagiraga formula za physics na chemistry, kuko naho habaga harimo ibintu by'imibare. Ndavuga no mu buzima rero mfite formula ngenderaho. Urabona uwo mugabo wanjye wa kabiri tubana hajemo utuntu twinshi tw'amanyanga, bavuga ngo naramuroze biki n'ibiki ku ruhande rw'iwabo. Ndangije ubwo ngubwo, nyuma nibwo naje kunanirwa kwihangana mbaha message mvuga ntariko ndumva nakwifuza kubaha uburozi nakoresheje. Ndavuga nti uburozi nakoresheje namwe mubukoresheje bwabafasha, ubwo burozi rero ni ubuhe? Naravuze nti wafata ikiyiko kimwe cyo kwihangana ukakivanga n'ikiyiko cyo guca bugufi ukabishyira mu isafuriya y'umunezero, ukabiteka ku mbabura y'amasengesho, ukabiyunguruza akayunguruzo ko kwizera, ukabisuka mu gikombe cy'urukundo. Uwo wagiha wese icyo gikombe cyamugwa neza. Ubwo ubushatse kuvuga iki muri makeye, cyangwa se udusubiriremo hanyuma utubwire n'icyo, kuko urumva kubyumva ntabwo byoroshye, wongere igidusubiriremo unanayidusobanurire iyo formule yawe. Navuze nti gufata ikiyiko cyo kwihangana igihe cyose iyo uhuye n'ibigukomereye ukagira kwihangana, byanga bikunda hari ukuntu bikorohera kurusha guhita guhubuka ufata umwanzuro utafite icyo uri bukumarije. Noneho ikiyiko cyo kwicisha bugufi ni ukuvuga ngo igihe cyose umuntu wari we wese uko yaba ameze kose wamuciriye bugufi, nubwo yaba akaze gute cyangwa ibyo yaba akora byose, byanga bikunda nawe hari ubumuntu bumugarukamo. Hanyuma isafuriya y'umunezero navuze ni ukuvuga ngo umuntu niba uko yakugirira nabi kose ariko ukamwereka kwihangana, ukamwereka guca bugufi, ukamwereka no kunezerwa, nawe wageraho akibaza akavuga ati ariko si uyu muntu, ibyo mukorera byose ntajya arakara, ahora anezerewe kandi akanyoba agaca bugufi kandi akanihangana, ibyo ari byose nawe ashobora kwitekerezaho. Imbabura y'amasengesho rero ibyo ari byose, amasengesho nayo ni nk'umuriro, iyo usenze cyane bya bindi byose urimo gukora Imana ikabigufashamo, ugakubitiraho no kwizera ariko kakayunguruzo. Akayunguruzo ko kwizera ni ukuvuga ngo ubuyungurura bya bindi byose, umujinya, ibitihangana, ubundi ugakomeza. Urukundo rero ni ibisanzwe, iyo ari umuntu ufite ubumuntu ukamwereka ibyo byose arangiza ukamwereka n'urukundo, iyo atari Satani byanga bikunda arahinduka.
Mhm. Hanyuma se iyi formule bu wayitekereje ute? Si yanje mu gusa. Byakujemo gutyo gusa. Yanje mu gutyo gusa numva ko ari cyo ngomba gukoresha. Mhm. Kandi ngikoresheje numva kiramfasha. Mhm. Hanyuma ni iyihe formule yindi waba ufite ngo uyitubwire nayo? Nanga kuba uri mu bibazo ugasa no nabi biba ari ikibazo dabo. Ubwo rero ugerageza ntabwo ari ngombwa ngo buri umwe wese agusame mu ibibazo. Ugomba kubimenya n'uwo wabibwiye cyangwa se biri ngombwa ko abimenya, ariko uwo bitari ngombwa ntabwo ari ngombwa ngo akurebe ngo abigusomemo. Kuko hariho ugira ibibazo ugasanga igihe cyose yicara yihebye cyangwa se yijimye cyangwa ugasanga ari rafu, ariko dukeye ubasha kubona gerageza kubona smart. Ni ikihe kindi kiri ku mutima wumva wabwira abantu badukurikiye utatubwiye? Cyo wenda navuga wenda nduba ikibazo nakivuze cya capital, ikibazo cy'inzu cyangwa benshi baciye mu kode cyangwa se banakodesha ariko barusha ubushobozi baba bumva uburemera buri Imana igize icyo bashoboza nyine bagira icyo bakora. Hanyuma tugana ku musozo, nagira ngo niba hari ikindi gisigaye ku mutima wawe ukibwire abantu badukurikiye muri kano kanya. Ndavuga nti numva uko byagenda kose nubwo naca mu bibazo bimeze gute, nago nabona icyo nitura abavandimwe banjye badasiba iteka kundwanaho mu bucuruzi buke bwabo bafite.